Abana, dusome igitabo. Bizadufasha mu buzima. Mumpe urubuga nsome. Abana, ndabasuhuje cyane. Mbahaye ikaze muri uyu mwanya ungana n'iminota 15, ababyeyi babaha ngo musome ibitabo buri munsi. Mubashimire cyane. Gusoma ibitabo nibura iminota 15 kandi buri munsi ni byiza. Bituma mumenya gusoma neza kandi vuba. Bityo bikazaborohera kwiga n'andi masomo. Uyu munsi rero, agatabo tugiye gusomera hamwe ni agatabo kari mu cyiciro cya kabiri. Kagenewe gusomwa n'abana bimenyereza gusoma, biga mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza. Kitwa Ndashimira Abambyaye. Aka gatabo karimo umuvugo umwe mu yahize iyindi mu marushanwa Yandika Rwanda ya 2017 2018. Uyu muvugo wanditswe n'Uwihirwe Alliance. Yanditse uyu muvugo afite imyaka 9, yiga mu mwaka wa kane w'amashuri abanza. Nzajya nsoma, ningera hagati mbabaze ibibazo. Numve ko ibyo turimo gusoma murimo kubisobanukirwa neza. Kandi nindangiza gusoma, muramfasha dusomere hamwe. Ndagushimiye cyane ko ugiye gutega amatwi nkagusomera. Nkakubaza ibibazo ukansubiza. Kandi twarangiza tukongera tugasomera hamwe mu ijwi riranguruye. Ngaho reka dutangire. Utege amatwi, sibyo? Ndashimira abambyaye. Ababyeyi nasanze nibo data na mama. Reka nshimire urukundo banyeretse nkivuka. Banyuhagiye neza ndangwa n'isuku iteka. Ngaho subiza. Kuki uwo mwana ashimira abamubyaye? Twasomye ngo arashimira abamubyaye kubera urukundo bamweretse. Nanone dukomeze dusome. Banyambitse ubutitsa, bandinda imbeho yaje. Bangaburiye neza, bankiza inzara rwose. Bampaye ubuzima bwiza, bandinda indwara zose. Ngaho subiza. Uwo mwana bamurinze iki? Twasomye ngo bamurinze imbeho, inzara ndetse n'indwara. Nanone dukomeze dusome. Bantoje kugenda, ntozwa kubaho neza. Ntozwa uburere bwiza, nerekwa inzira zose. Bangize n'umuhanga, ndangwa n'ubushishozi. Ngaho subiza. Uyu mwana bamutoje iki? Twabonye ko bamutoje kugenda, kubaho neza n'uburere bwiza. Nanone dukomeze dusome. Ubupfura n'imico myiza bingira uw'agaciro. Kurwanya ibizira byose, gukunda ibimeze neza. Nabitojwe na mama afatanyije na data. Ngaho subiza. Ni ibiki bimugira uw'agaciro? Twasomye ngo ubupfura n'imico myiza bimugira uw'agaciro. Nanone dukomeze dusome. Babyeyi nkesha byinshi, mbashimiye urwo rukundo. Mbasezeranyije kandi ko nzaba ingenzi nkamwe. Ngaho subiza. Kuki umwana ashimiye abamubyaye? Twasomye ngo abashimiye kubera urwo rukundo. Ngaho noneho dusubiremo iyi nkuru yose tudahagarara, kandi nawe umfashe dusome mu ijwi riranguruye, sibyo? Ndashimira abambyaye. Ababyeyi nasanze nibo data na mama. Reka nshimire urukundo banyeretse nkivuka. Banyuhagiye neza ndangwa n'isuku iteka. Banyambitse ubutitsa bandinda imbeho yaje. Bangaburiye neza bankiza inzara rwose. Bampaye ubuzima bwiza bandinda indwara zose. Bantoje kugenda ntozwa kubaho neza. Ntozwa uburere bwiza nerekwa inzira zose. Bangize n'umuhanga ndangwa n'ubushishozi. Ubupfura n'imico myiza bingira uw'agaciro. Kurwanya ibizira byose, gukunda ibimeze neza. Nabitojwe na mama afatanyije na data. Ababyeyi nkesha byinshi, mbashimiye urwo rukundo. Mbasezeranyije kandi ko nzaba ingenzi nkamwe. Urakoze cyane gusubiza ibibazo nakubajije. Noneho ngiye kukubwira icyo ukora. Andika umuvugo ku bakubyaye maze uwereke abo mubana. Wakoze cyane gusoma igitabo kandi ujye usoma buri munsi. Uri umwana mwiza.